twebwe ikintu twifuza nk'ababyeyi barerera hangaha nuko deregiteri yajya areka gufata umwanzuro kandi twebwe duhari akajya areka agafata umwanzuro natwe yatubwiye duhari tukabigiramo uruhare none se araza akava akajya hariya ngo agiye kugura ikigega icyo gitekerezo cyo kugura ikigega ko tabanje ngavuge ngo ikigega naya ngaya yarangiza akavuga ngo yirukanye abana umuntu ufite abana batanu mu kino kigo ibihumbi 2025 azabibona njyewe amazi naye ahaga umwana wanjye Cedric akagenda akayatereka hariya ku gikoni ari ababyeyi bakayamwaka ngo ntabwo byemewe akabido karindwi narakazanaga natanga umugabo w'umusaza wahakoraga uretse ibyo kuba bamwirukanye ariko n'ubu ngubu namubona bishatse ubwo rero icyo kibazo cy'ayo mazi bashaka barimo kuvuga ngo hari ikigega cy'amazi rwose ibyo bintu ntabwo twebwe tubyumva neza n'ababyeyi barera mu kigo cy'amashuri abanza cya Muganza mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge kuri ubu barimo gutabaza ngo bitewe n'ikibazo cy'imiyoborere mibi y'iki kigo cy'amashuri abanza cya Muganza bafashe umwanzuro wo kwirukana abana ngo bitewe n'uko buri mwana arimo gusabwa amafaranga 5000 yo kwishyuzwa ikigega ngo mu gihe mwitangira ry'amashuri aya mafaranga batigeze bayabazwa yacyo ni ikibazo cyumva kana abana barimo barabirukana cyane niba ufashe umwana ukamushyira mu ishuri ukishyura amafaranga ngo umwana yige cyangwa nayo y'ikigega ntabashe kuboneka twebwe tubyuka tujya guhiga ariko niba ugiye guhiga uvuga uti umwana ari ku kigo turi bwongera guhura nimugoroba ntashye n'umwana atashye nkumva ngo umwana bamwirukanye akirwa azerera nk'ubu ngaba barimo barazerera ntibariye ntibize ntibagize gute icyo ni ikibazo dukeneye ubuvugizi kugira ngo namwe mutwunganire mugire ikintu mudufashe ubuyobozi bw'ikigo kutubwira ngo umwana aziga ngo ari uko ayo mafaranga yatanze niba mfitemo abana bane hano ku kigo nzishyura 2020 ese nzabikura hehe ndateka rimwe ku munsi niba uyu munsi netse ndateka nimugoroba nzonya guteka ejo nimugoroba ibyo 2020 nabikura he niba mbashe kubona ibyo bitanu nkabyishyura ngo nukuvuga ngo abandi ntago baziga ngo kirekana bo mbishyuriye ntabwo amafaranga twabona ntabwo niba uburezi bwaravuze bati mujye mwishyura 990 ingahe ntabwo ibyo bintu rwose twabishobora iyo bavuze ngo uwo mwana ngo niba waratanze ubugewe wenda genera yatanze ariko noneho n'ufite macya ntago yemera ko ajya mu ishuri barakubwira ngo ashobora kuza mu rugo ukamuha 1000 nicyo mfite genda ukibahe wende ejo nzabona ikindi bakacyakira bamara kucyakira bwacyo bakakubwira ngo subiraho genda uyazane yuzuye twebwe byatebeye ahubwo mwebwe mwadufasha mukadukorera ubuvugizi ni ukuri kose ntatubwira tukirega gihagaze aya mafaranga ngo byiruha tumenye ati koko ayo mafaranga twatanga niba ufite y'amana batatu uzatanga 15 uzayakura hehe ni ikibazo gikomeye kandi kituremereye urabona abana baranyagiye kuva mu gitondo abana baba bagenda kuva mu gitondo abana baba bagenda aba babyeyi bavuga ko kwirukana abano bana bibatera ishavu n'agahinda ngo kubera yuko ari nacyo gituma abana bajya mu buzima bwo mu muhanda abandi bakaba bajura ariho cyo baheraho batabaza inzego zitandukanye ngo babe babasha kubatabara ngo kuko uburezi butangirwa muri iki kigo bugera niwe tukibaza ibyo 5000 birakwiye ko umwana bamwirukana kuko atatanze ibyo 5 eske ibyo 5 ntango tuzi abana ngo ni bangahe bari mu kigo ntituzi ikigega ngo kigura ubu tuvugana nta mwana uri kwiga abana bari kwirirwa hanze nta mwana uri kwiga igihari cyo nuko nta mwana wiga n'abana baraza kukwibwirira ubuyobozi mukuri guhari dutanga inama dubakoresha inama ariko nta mubyeyi utanga igitekerezo ahubwo baduha icyo umwanzuro turasaba ubuvugizi minister yivugiye ko umwana yemera gutanga amafaranga 975 y'ishuri yo kurya kw'abana minisita ajya kuyatanga nuko atarayobewe ko 5000 ababyeyi bayabuze turibaza 5000 bari kwirukanira abana kuko ayo mazi barayanywa bimaze igihe kingana gute abana kuva abana batangira ntabwo bari kwiga bamwe benshi bari gutahangira ngo muri kubona amayiniforume hano aba ni bakeya mubonye murabaza n'abandi babyeyi bari hano inzego z'ibanze wazikura he ubu waje mwese unabakura ubu nge nahamagara abantu ngo nimuze hano mbabwire iby'ikigega bose se ababyeyi nibarerera ahangaha niba babyumvise ahubwo nibaza impamvu bo babyumva gutyo kandi nabaharerera ntibagire ikintu badufasha nuko hari ntabanagira nuko ari umusore ndetse umuntu ni umusore yabwirwa n'iki ko uyu mwana ari bunyagirwe reba uyu mwana uko angana niba mama we yabyutse akagenda akamwohereza ku ishuri uyu mwana akaba bamwirukanye uyu mwana aramenya ataha hehe kandi nyina yagiye guhiga twebwe turabyuka tukajya gushakisha ureba imvura ukuntu isigaye nk'uyu mwana imuva umusanze byagenda gute reba ukuntu angana
ahuye n'umuvu byaza kugenda gute byaza kugenda gute kare cyo kibazo dufite yaza kuba yarabyaye yakagize imuhwe ubone no kwa muganga ari kwa muganga ujya kubyara uri umugore ntago baguteza umuntu utarabyaye umuntu wabyaye agira ikigongo akavuga ati umwana ko kwaravuna niba rero atarabashije kuba yarabyaye ntago yamenya ngo umwana avuna gute arushya te agomba kumwirukana kuko nta kintu babimubwiye twifuje kumenya icyo ubuyobozi bw'iki kigo cy'amashuri abanza cya Muganza bubivugaho umuyobozi w'iki kigo yibereye kuri telefone ngendanwa asaba umurinzi gufunga kino gipangu atubuza kwinjira kugira ngo tumenye icyo yaba yahereyeho yirukana abanyeshuri n'icyaba kigiye gukorwa Duhamagaye Kalisa Jean Sauveur umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kimisagara yatubwiye ko ari muri konji duhamagaye ubuyobozi bw'akarere ntibatwitaba kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru ibi bibaye mu gihe Minisiteri y'uburezi ivuga ko nta mwana ukwiriye kukurwa mu ishuri ku mpamvu zimwe cyangwa izindi ngo kuko gahunda iriho ari uburezi kuri bose hakwibazwa igihe iki kigo cy'amashuri abanza cya Muganza kizagira ku murongo mu gihe ababyeyi batahwemye kugaragaza igisa n'imiyoborere mibi y'iki kigo bikakuyobera ndetse n'ubuyobozi bukaba busa nkaho ntacyo bushaka kubwira itangazamakuru mu gasuzuguro ndengakamere ubwo haragira ubundi buyobozi buragira icyo butangaza kuri iki kibazo yaba Minisiteri y'uburezi cyangwa se ubuyobozi bwite bwa leta tukaba tuzabigaruka mu makuru yacu ataha BTN TV ku kigo cy'amashuri abanza cya Muganza mu murenge wa Kimisagara ho mu karere ka Nyarugenge ndi Ndahiro Valens papi uzaze twicare ku meza unyere kumwe na fite n'amakoro kafite unyere kumwe na muhuri tena ngiye kwishyura pe hariho na system isigaye iriho shasha iyo fite umwenda ugashaka kwishyura igice ntabwo byemera Nabari muri koperative ya Kopukom y'abacuruzi bacuruza ibikoresho by'ubwubatsi n'ububaji ikorera mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gisozi hazwi nko mu Gakinjiro bavuga yuko babangamiwe na perezida w'iyi koperative ariwe Kayitare Jerome ngo dore ko amaze kuyigira karimaki nk'uko ibi byagiye bigarukwaho ubwo bari bari mu nteko rusange komite yacu yagombaga kurangiza manda ku itariki 7 byanabaye mbere yuko nandikiye letre na telefoni ye umukozi w'umurarasiye ndabwiye se ko manda yacu izarangira ku itariki 7 abagiye gutumiza inama nako gukora ubugenzuzi ubugenzuzi buzaba bumaze iki none arambwira rero iyo wanditse iyo wanditse ibaruwa y'ubugenzuzi kontritaria na komanditaria yarangira nta kibazo iyo igikorwa gikomeza kiri kontinuwasi nta kibazo ushobora kuzatanga raporo nandika ibaruwa ndayitanga maze kuyitanga rero abangaba ndababwira rero mu by'ukuri ugiye kujya mu Butaliyani ni ukuvuga ngo turahagaze n'iyo minsi uzaza n'ubundi yararangiye so na kreti nawe yari utuntu twishe yari arimo ariko nanjye ndareba nshyira mu gaciro ndabwira rero bano bantu kubafata iminsi 5 ngo turi gukora ubugenzuzi ntabwo byabishyize mu gaciro icyo gihe uwo muhuristano yaravuze ati ariko si ko ibintu muri kushaka kugenzura ari byinshi mwaretse nkagira gute mwaretse nkabijyamo nkazaba raporo nawe ndavuga nti byari byose amaraporo wakoze ibintu tuvuga byose nta na kimwe bigeze berekana ubwo turamubwira tuti wowe sohoka ibindi turaza kugera gute ariko icyo njya bivuga abangabo babaye nk'abamushyigikira bavuga ati reka tugire dute tubimurekere ubwo rero mu kubimurekera njye nabonaga harimo confidente cyangwa se ukugongana kw'inyuma ubwo rero tugiye gukontorora cyangwa se tugiye kureba ibintu yagenzuye none yagiye kongera kubigenzura bwa kabiri none se wumva yari kuduha iki nta na kimwe nakoresheje itegeko rya 55 mbagira inama ndabwira rero niba rero mutaboneka umwexperti ashinzwe kugira inama njye nkayizana mu perezida w'iyo komite nkayizana muri komite ngenzuzi ukayifatira imyanzuro uko niko twanditse letre turavuga tuti tubyemeranyeho turabisinya so uyu Oscar yarasinye anagreto yaragiye mu bye nawe ariko yagombaga gusinya
noneho bukeye bwaho ndabyibuka byari saa cyenda za nijoro ngiye kumva numva aranyandikira arambwira ngo urabizi ngo hari mubyara wanjye wangira inama w'umwavuka ngo ugiye ntabwo byemewe kugenzura wenyine tubyisaho ndabwira rero reba uwo mwavuka ingingo ya 55 ushobora kuba atayibonye perezida cyangwa se umuyobozi w'urwego iyo mpuguke ni we iha raporo akayizana akayishyikiriza nde rwa rwego rukayifatira imyanzuro ntaho twabyishe iyehe so turadisikita ariko icyagaragaye ni uko mu by'ukuri hariho izo za robine ziri kuva muri komite nyobozi zidashaka ko dukora iki dukora raporo umuyobozi w'iyi koperative ariwe Kayitare Jerome yaboneyeho gukangurira abari bari muri iyi nama kudatora umwe mu biyamamarizaga kujya muri ngenzuzi maze avuga ko nibaramuka bamutoye nawe ngo ahita asezera ku buyobozi bw'iyi koperative ntafite agahanga gato ngomba kurinda ubugumu nahita njyewe ntazi umuntu akazaga hano akayobora inama njyewe uko abateguye cyangwa se akaza akaba perezida w'inama ntabwo njyewe niteguye gukora nawe viza v'ibintu yanditse bidafite amahame ibarizwa tutarabikoraho ngaho kakijya ku matora cyangwa se njyewe neguye ibi bikaba byabaga kandi hari bamwe mu bakozi b'ikigo gishinzwe guteza imbere mu Rwanda amakoperative RCA ariho barebereraga ndetse bamwe bakavuga ko ibiri kuba muri koperative yabo aba bakozi babifitemo uruhare akaba ariho bahera basaba ko inzego zitandukanye zakagombye kuba zakinjira muri iki kibazo ngo iyi koperative ikaba yareka kurindimuka Remi Ngabo Nziza BTN TV mu mujyi wa Kigali rero niba kuba tutahe ngo turangiza ariko ikirakane ku twitwe rero abantu bose bahagurutse bahana amagambo nk'agapira njye ndabona arimo ikintu ntashaka kukigaragara mwakiriye urubanza uriya mugabo mumurikaho urusyo afitanye ikibazo na perezida n'ibyo kuki mwafashe uriya wenyine mukaba ariwe mucira ku rwa kureti gatoya hanyuma umurenge ibiriho mwagiye yaba ari perezida ari igihe yaba ari muri ari igihe ni mureke ubundi bafite ubwoba ki aho yabura muri iyi perezida icyo ni kimwe kuba yari ananije ngo ni twebwe dufite n'uburenganzira bwo kwanga yuko ejo uyu munsi wa none ni mureke dutoye kwitwa